Gutanga ibihembo by'ishimwe kwa Kiliziya Gatolika mu Rwanda ku bafatanyabikorwa bayo, Isango Star Radio na Televiziyo kimwe na Solas, ni igikorwa cyabaye kuri uwa Gatanu. Ni igikorwa bahawe ishimwe bahuriza ku kuba gisobanuye byinshi kuri bo nk'ibigo by'ubucuruzi. Uyu ni Fiacre Birasa, umuyobozi mukuru w'ikigo cy'ubwishingizi Solas. Mu by'ukuri, nk'umuntu w'umucuruzi, iyo ubonye umuntu ukwishimiye akagaragaza ko ibyo mukorana bimushimishije, ni intambwe yindi bidushimishije cyane. Nk'uko mubibona, tumaze kubona ibihembo byinshi binyuranye. Ku bwacu ni ishema ry'ikigo tuyobora n'imikorere yacu myiza iba yakunzwe n'abantu. Natwe umuntu agushimiye, nawe wakanamushimiye, kuko aba ashimiye ko mufitanye imikoranire myiza. Natwe nka Solas, abaduha ibikombe byose, natwe twabasubiza ibindi, tukabashimira ko bemeye ko byabashimishije imikoranire yacu, ko dufite serivisi nziza kandi dufite umutima ukorana n'abandi. Ruhande rw'ibi kandi, Birasa navuga ko imikoranire y'ikigo ayoboye na Kiliziya Gatolika mu Rwanda ishingiye ku kunyuza inyigisho z'ubwishingizi n'akamaro kabyo mu kinyamakuru Kinyamateka. Uretse Solas kandi, radiyo na televiziyo Isango Star nayo yahawe igihembo cy'ishimwe ku gikorwa cyo gutambutsa misa buri cyumweru, igikorwa kimaze imyaka 2. Ese ibi bisobanura iki ku kigo nk'Isango Star? Ubundi kuki bahisemo kubikora? Uyu ni Agatesi Marie Laetitia, umuyobozi ushinzwe ibaruramari. Bivuze yuko imirimo dukora izwi. Twatekereje abarwayi batabashije kujya gusenga, abandi bakerererwa, ba bandi nabo batakurikiye neza, twongera gutekereza n'abandi bo bataye ubukristu, batakijya mu kiliziya. Tubikoze gutyo kandi duhitamo n'isaha nziza ya nimugoroba, abantu akenshi baba bari mu rugo ku cyumweru. Ubu ikidushimishije kurusha ibindi, twabikoze ari twe tubitekereje, ariko ku mugaragaro uyu munsi twahawe uburenganzira, ndetse n'abakristu babimenye. Umugisha twahawe uyu munsi nawo ubagereho, bo bafata umwanya wabo wo gukunda Isango Star. Ibikorwa Isango Star kimwe na Solas baherewe ishimwe, bavuga ko uretse umugambi wo kwigisha no gutanga ubutumwa bose batangiye gukora ariko badategereje ibihembo cyangwa amafaranga, bifuza gusangira n'abandi ibyo bafite gusa. Donato Wajeneza, Isango Star.